Ni witonko mvuka mu bagaganyine mu bakire ako no kuri pe ngenda gukona subye ndikuvugisha mu mutima kiri kubyumva ra shawe uyu mukobwa ndamukunda pe gusa intekerezo zanye ndamutse mutuje ahantu ntekereza ntabwo yazifuza kuhava pe. Abantu samuruze mwebwe muri guteratana imbere yanjye ntabwo muri kundira ko mpagaze aho ngaho sheri kita kuri kariya gakobwa turavukana uzi ukuntu urukundo ruryaho komeza unyitereterera ese warasa niba urabona ari umukobwa ko ari umuhungu umuhungu kumana asa ari agakobwa sheri amaso yawe areba nabi egera hano nkubwire Nareba neza ukuntu ari umukobwa. Kuriya ni umukobwa. Ni igihungu kiranda nakiza. Sundi murayinda mushidikanya ngo ni umuhungu cyangwa umukobwa mbereke. Chatton, ni igihungu we. Pire, cyujuje ibyangombwa. Oh my god. Ese musore, mu byubahiro byanyu. Wakihangana ukazana nkakubwira. Rero tambwira ko ugiye kubisha ikiganiro cyacu. Irambe sira nurayishaka hi. Uya murekenze. Panze mbere kukuri, wani nangu utetana mmasa aji nangu bijemeo. Nase msori, umundi kona kuzi muri ikaritsiye. Waturutsehe. Tewa nita marika gasichiri, naturutse mngishu. Je mngishu kuchaka suzugo, kawa nwatetana na mmasa aji. What? Na wivuga ngu imbesiri ja kui churukundo rguatu. Waya, kumenyukuri ni bziza, mureka kuri chamoza. Ukuri se kuiwe chiki imbesiri. Wada sarawe, nume nyere, nindra kui iti imbesiri. Chichinu na chizi hini ngufu, nama buna hitu kwa jiku Urafunga? Hey! Ukana fungura. Yeah! Kandi ibyo byose ninjye ubitegeka. Mufunga je wowe wasubire. Komo ni ibintu bigiye kuzamo fight. Fight se gusa se hubwo komba nangiye no kubifungirwa. Gupfunga gusa. Ahubwo banda gufunga n'urufunguzo mite ndujugunyana hari wa kose. Umuntu ngatabasha kubona. Ufunguzo rwa Mareko wae ninde wakubeshe kumuntu yarubona. Marayika satandukanya bako. Wewe, ubushari wanjye aramutsafunzwe nazashakwa nande. Ufite ubwa bwo kwishari wewe yafunga ukabura ugushaka. None uri njye kumukura. Ngiye kumufunga ngure nishika cyashye. Nzamufunga ruko yazanye ingese itsukaje ni gapchotoka amubona kajye na gashiraho amanye ibintu bya byo byose bikayishiraho. Ubwo nzamufungura. Mazurene ngurame. What? Ubu bagiye kugufunga koko? Ubuse koko nzashakwa nande. Oya humura arafungwa neza arafungwa neza. Ikeza sibyo bikuru cyawe. Cyae. Yari mumuman. Ngiye kwigira nande. Oh my god. I was like, I'm going to go to the house. Hey, kwa isu afitu mitungo? Mitungo yosi ni yanyo kwenye adato watu kwa isu wa mngishuru, karini papu. Adato watu kwa isu wa mngishuru? Imana? Are you sure, Emmanuel? Ni papa wawe! Imana nini? Imana adato watu kwa isu, kwa isu kutuwana, kutuwa wanu, kwa oma ika tukwa wanu, kwa isu, na uri mokani. Jana chobi mgi, yu nja suku mgrana chinda chinga vili kumfash. Ubundi kuna andu kanyishanu mkunzi, unjanye hei. Uwe mkunzi. Rukumwa kare yo kumfunza ari. Kani? Urani umukunzi wawe? None. Tu, tujye nzakwishakira. Uzi n'ikindi? Tujyane nyaraka inzu yawe. Uraho tushaka nyine. Tugende. Usinwe ni. Ahe, umva, igiye namushakiye na mubuze. Alo? Umva wa musazi wanyu mwana umunyango nchaka. Na mubuze anu hose, na muhize, na mubuze.
Naragumenye numuhandi yanyuzemo. Eh, anje uraho se umvase. Umva nkubaze uwe. None se anje sinzi ko uri gushaka kuri ya musazira. Kumushaka se gusa na mushatsi bayamamagara bambaza ngo namubonye mbabwira ko namubonye ahubwo ndabona bari kumwe uri amunese ari kumwe nini na mukobwa nayo ndabona ntamuze ariko se ko mbona wagira ngo ni gajura wagira ni reka tumubaze ko jinze ide wine muragenda uko ko kuva mu gitondo ruri hehe kiwanyi bagushatsi bakakuba numbwira ko uyu musaza ari umusaza uko ntiyafungiye shari wanyi ntuza we umusaza arasara kagwa kwijamo kare nuri ndavuga ngo namufunze ingufu rigaye namufungishi hari ubundi se yabura kuhiko none se kuko mumbwije ukuri umuntu ni umusaza oya wireka ramakuye ngo yari umusaza ni umusaza none se nikimenyimenye do uyu si umupira we aka nagasengeri yari yambaye yagiye arakiyambura yambara runo rupira none ndebera ikintu yambaye imbere yawe ari kabakobwa muzi no kwihangana bagasara we nawe nushaka kunsebya uyu munsi mba nahinduye plan nemba amashashi yabuze ngomba gutoragura imipira rero none se niba utoragura amashashi kuki watoragura uwo mupira ukiyambura uwo wari wambaye ukambara uwo nguwo Huko ndu umusazi ubusenge na turagurisha sho mu cyaro ngo niyo mu mugi yoyo mu cyaro abanyikifite iki bitanyijugunya rero n'uguro naye namba naye so mujugunya nifatira kanga kakagezwe ibayita deshere mu kirimi cy'abafaransa Skwa musazi yize rubanda rwasoma Oh my god Ubu murandire byo mbona ngo ndu umusazi ngo nago ntize nge narizwe ndiga amashuri ya ari yose naye mutize ndayika ubwo ni mu nkurikire reka professor muzima we bino byo rezo mwebwa mutazi muzi ariko gusura banza ari byiza abasazi kuko mu meeting y'ibintu bahoze bavuga bahita babyibagirwa wamasoni ndo kubwira ikintu cyose twavuze na byibagirwa ageze wowe nafugesheri wawe yego nyina wamufunze no kwamufungishije hanyuma simbe siri kuvuga ibiki muntu w'imana winuka nge bakuntumye nk'umusazi ngo nkutware wundi wowe ntwaraye ugiye kigo cy'abasazi wapi hanyuma se wamusazi wesheri uyu nguyu warava he mumbarize ukuntu ari buboneke arava he eh muramukeneye kaze mubazane Shamuko, akira shere wawe. Gayi fashe ni igihugu cyawe. What? None si shere, na wasaze. Jamdemo ni byagiye muri wowe. Shere, nyine ni nge wasaze.